Mwite Davis D, aka Shine Boy, aka Sugarman Badman mwami wabana. Musore ukomeje kwigaragaza imbaraga zidasanzwe ku buryo nagereranywa. Uyu musore uherutse kwesa agahigo ko gusohora indirimbo zigera kuri eshatu umwaka umwe zigakundwa cyane ku rwego rwo hejuru, kuri ubu nigeze atekereza kuba yahagarara, dore ko ari ku ngufu zidasanzwe n'injyana ye nshya, ndetse akaba yaratangaje ko ari gukora album nshya yitwa Afrokila. Davis D ubu uri kwamamaza ikinyobwa cya XR, kuri ubu ni umusore uhagaze neza mu ruhando rwa muzika, ndetse akaba ari gukoresha ingufu nyinshi ku buryo ari kuza mu bahanzi bakomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Davis D yabajijwe impamvu atigeze aboneka mu bitaramo bikorerwa online batumiramo abandi bahanzi batandukanye, maze asubiza ko byose biba ari ku bushake bwe kuko yifuza kuzaririmba aririmbira abantu bamuri imbere aho kuririmbira online. Davis D yakomeje avuga ko igihe bazafungurira ibirori azahita akoresha igitaramo cy'akataraboneka, agira ati abantu bitegura uwo munsi kuko azaba ari umunsi w'akataraboneka. Uyu Davis D kandi aheruka kumvikana mu bibazo n'umukobwa utaramenyekanye isura, aho hasohotse amajwi amusebya ku rwego rwo hejuru arimo umukobwa uri kuvuga uburyo ameze nk'ari utunze Davis D muri kariyeri ye, atangaza ko ari umwishyura inzu abamo akamwishyura umuziki we, ndetse anamutega iminsi agira ati indirimbo bonaga izigera isohoka. Davis D atarakemura ibibazo afitanye n'uwo mukobwa. Gusa twe ntitwahamya neza icyihishe inyuma y'ibi ngibi, dore ko Davis D ubwiwe abihakana avuga ko ayo majwi ataraye, ndetse kandi anahamya neza ko ijwi ry'umuhungu riri kuvugira kuri telefone ko atari ijwi rye. Nubwo byakomeje guteza urujijo ku bari barumvise audio, ariko icyo twe tugomba kwemera ni ibyemejwe na nyir'ubwite Davis D. Davis D aheruka gusohora indirimbo bo yakorewe amashusho muri Dubai, indirimbo yaje ikurikira Ifarasi zombi zakunzwe cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. None muri iyi minsi umuhanzi Davis D hari amafoto amaze iminsi posting ari kumwe n'Ihene, nubwo nta caption ashyiraho bigaragaza, ariko amakuru dufite nuko ubwe yigeze gukora post agira ati Ifarasi ivuyeho haje Ihene, ndetse na Shady Boo ukunzwe ku mbuga nkoranyambaga nawe agakora repost agira ati nyuma y'Ifarasi haje Ihene. Bityo rero bakunzi ba Sri Mujizas Entertainment, nkuko dusanzwe tuba updating ku ndirimbo zigiye gusohoka, kuri ubu reka tugire tuti abakunze bo mugakunda Ifarasi, mugakunda Mikoro Dede ndetse n'izindi, mwitegure indirimbo bita Ihene agiye gusohora mu minsi ya vuba, ngirana izabaryohere kandi zanyura amatwi yanyu. Inisiri Mujizas Entertainment, kora subscribe dukomeze tugenda ni gatanu kuri gatanu. Mwibutsa ko n'ahandi bakura amakuru meza kandi yizewe atari kuri YouTube channel yacu Inisiri Mujizas Entertainment. Kora subscribe dukomeze tugenda ni gatanu kuri gatanu.